Ndapima, siko ifaranga noneho ryambanye ryinshi wani wamundi guza nawe akaba yirira ubuzima, n'ubundi niho hahandi. Salama man, umeze se? Urava urajya he? Mara yangize akabazo, niba ari amafaranga wari ufite wayanguze. Ushaka amafaranga? Amafaranga angahe? Shaka nk'10,000. Byose? Byose. Se man, ko mbona uri wakurwa nazabonane? Ntaza amafaranga nyine ngiye nzakohereza muri telefone, uyakuriremo muri batiri cyangwa mu ituje rya zeru. Ye kagira inkoni bari koko imeze nuko bimeze se? Nuko Ye bimeze. Koko imeze nahe bikanze nyagohereza, ubwo nizeye ko nzayabona. Uzayabona da, nta kibazo. Ubukene buranyishe, amafaranga yanjye napfushije ubusa, nyaheza bari abatuye, bari abatipe batekamutwe busa. Ubwo koko nyine ubukene koko mana nyine, ubu ngubu ni ibiki koko? Ubusa nyine ko yambeshye ngo azanyereza amafaranga ngo nyakure, ngo nyatore, ngo buy phone, ariko suriya muginga wirapfa kwa Natanayeli ndamwigisha ferasi, reka ndakwereka. Nanjye aranyesikora rero ngo amafaranga ngo nzatora ngo muri bati ngo cyangwa mwitushe, ariko koko ndi igicucu.